Minisiteri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango iherutse gutangaza ko abangavu 2023 bari munsi y'imyaka 18 batewe inda zitateganijwe mu mwaka w'2021. Akenshi umwangavu utwaye inda itateganijwe afatwa nk'uwasebeje umuryango kubera yuko ibaba ababyeyi ndetse n'umuryango baba bumva yuko yabatengushye. Aho ngaho niho bamwe mu babyeyi bahera bima abana baba amahirwe yo gusubira ku ishuri nyuma y'uko baba bamaze kubyara. Nubwo umuturambye kunda ziterwa abangavu tari waboneka ariko kubakura mu ishuri kubera yuko babyaye bisa no guterwa natwe tukitera. Muri iyi nkuru tugiye kugaruka ku buzima bwuzuyemo umuhate no kudacika intege kuri Ishimwe Yanje Petite watewe inda ataruzuza imyaka y'ubukure ariko bakaba gikomeje kwiga kubera ko afite inzozi ashaka gukabya. Ubu afite imyaka 18 yiga mu mwaka wa 5 w'amashuri yisumbuye ishami ry'ubuvanganzo ubukungu n'ubumenyi bw'isi. Mbere yuko anja byara yari umunyeshuri w'umuhanga kandi yakundaga kwiga nkuko byumvikanira mu manota yo mu ishuri. Igembwe cya mbere ne nabaye wa 10, igembwe cya kabiri ne nabaye wa mbere, icya gatatu mbo wa kabiri, umwaka wose ne nabaye wa gatatu. Numva nshaka kuza mu business woman. Mu gitondo anja arabyuka gatunganya umwana we yarangiza akerekeza ku rwunge rw'amashuri rwa Gihara aho yiga nkuko abisubiramo muri aya magambo. Mu gitondo ndabyuka saa 11 n'igice nkajya muri dushe narangiza nkaza nkafata utwa mu gitondo narangiza nkabyutsa umwana nkamwambika nkamwonsa ubundi bwo nkajya ku ishuri. Avuga ko ubusanzwe iyo akigera ku ishuri abanza gusubira mu masomo. Iyo nkigera ku ishuri mba nsubira mu masomo nkore tide nyine ariko ubu ngubu bwo ni umwihariko kuko turi mu kizami. Ubwo anje yari asoje ikizami yahise ajya mu rugo gusa ngo n'ubundi niyo ari mu masomo asanzwe amara kwiga ahita ataha kuko agatema kaba kari ku mwana we. Mba numva nkumbuye umwana nza nihuta bishoboka nkaza nyine nkakuramo forms narangiza nyine nkahita njya kumureba. Gusubira kwiga kwa anje byabaye inkuru nziza kuri bagenzi be biganaga. Twarishimye cyane kuko anje ari umunyeshuri w'umuhanga. Abanyeshuri bwo nyine ahubwo byadushimishije ko yagarutse kuko kumubura nyine nibyo byari byaratugoye ahubwo. Anje ashimira ababyeyi be bamufashije gusubira ku ishuri kuko inshingano zo kwiga no kuba umubyeyi atazishoboza hatari mu bufasha bw'umuryango. Umwana musigira umukozi ariko urumva ngiye kuba ukomeza uko nguko ndiga nakazi mfite nago nari njye wamwishyurira. Urumva nyine ababyeyi nibo bamfasha ndetse ndanabashimira cyane kuba baramfashije bakanemera ko nsubira mu ishuri. Umubyeyi wa Ishimwe Yanje Petite atanga inama ku babyeyi batererana abana babo mu bihahubwo baba bakwiye kubaba hafi. Ntabwo ibyiza nuko mufata neza ukamwereka ko nyuma y'ibibazo ubuzima bwongera bugatangira kandi umwana iyo ugerageje kumwegera naho arushaho kwikosora. Birashoboka ko ababyeyi bose bagize imyumvire nk'iy'ababyeyi ba Ange abangavu 2023 batewe inda zitateganijwe mu mwaka w'2021 bose basubira ku ishuri. Gusa hakenewe n'ubundi bufasha butandukanye kubera yuko usanga amikoro y'imwe mu miryango adahagije ku buryo yafasha aba bana ndetse n'abo baba bibarutse kugira ngo aba bibarutse basubire ku ishuri. Sindiheba Yusufu mu karere ka Kamonyi.